aho kuba Ramazani avuga ko ari igihombo kudatsinda Rayon Sport, ahubwo igihombo kiri kuri we. Igihombo kiri kuri Ramazani gute ubwo? Kuko we nagakina no musimbura muri APR. Ari bira no gusuzugura abantu kandi naga ari byiza azabireke nakajya avuga nawe akajya kuvuga ibintu ngo ajye kumishoninga amazina y'abantu kubera ko buri ibihe byiza nshuti mukunzi wa Dressing Room TV, reka ntizere ko umeze neza, gahunda zawe ziri kugenda neza 100%. Hanyuma ngiye gusuhuza, nitwa Sam Kayiranga nkuko usanga umumenyereye. Ni channel yanyu Dressing Room TV, nta kintu tuba tuganira n'amakuru y'imikino ari kugenda avugwa hirya no hino, yaba mu kibuga, ya mu Rwanda, iwacu muri Afrika ndetse no ku mugabane w'Iburayi. Tuza dusesengura ibyo mu kibuga, inyuma y'ikibuga ndetse no mu rusange muri sport mu isi yose muri rusange. Hanyuma rero nyuma yuko ku munsi wo ku cyumweru haje kuba habaye derby ya APR FC yakiraga ikipe ya Rayon Sport kuri Stade Amahoro, umukino kaza kurangira ari ubusa ku busa. Benshi bagenda bavuga ati ihangana ry'iyi derby yagiye hasi cyane, aho nyuma yaho tumaze kubona derby zigera muri 3 zose nta n'igitego kinjira ku mpande zombi, yaba ku ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya APR FC. Benshi bagiye banenga ubusatizi bw'amakipe yombi ndetse n'abakinyi b'amakipe yombi ko karite zabo ziri hasi cyane, ko derby sigaye mu itangazamakuru aho kugira ngo derby ijye mu kibuga cyane. Kandi koko nkuko benshi bagiye babyikoma bavuga ati derby sigaye mu itangazamakuru, abakinyi bakomeje kubitugagariza nyuma yaho uwitwa Muhire Keve agiye mu itangazamakuru. Kandi si ubwa mbere uyu nguyu yagiye mu itangazamakuru, kuko muribuka ko derby y'ubushize yaje kwikoma kapiteni w'ikipe ya PFC avuga ati we kapiteni w'ikipe ya PFC yambwiye ko uwitwa Tadei Ruwanga ashaka kunginira nabi, ibyaje guteza saga cyane ikomeye cyane. Mubona munenga bati ibyo ntabwo ari ibintu byo kujya kuvuga, abandi bati kapiteni w'ikipe ya PFC ntabwo ari ibintu byo kujya kuvuga indi kipe bahanganye. Gusa biza kurangira nyine ihangana byo vuga ati ni ugushyushya derby. Hanyuma rero byaje kongera kuri iki cyumweru nyuma yaho derby baye ku munsi wo kwa mbere, uwitwa kapiteni Muhire Keve aza kuba yibasira uwitwa Ramazani. Nyuma yaho Ramazani yatangaje mbere y'umukino ati kuba tutatsinda ikipe ya Rayon Sport ni igihombo gikomeye cyane ko harimo amanota 2 gusa ku rutonde rwa shampiyona. Bivuze ko ikipe ya PLFC iyo iza gutsinda ikipe ya Rayon Sport byari biha amahirwe akomeye yo kuza kuba ayobora shampiyona y'igiciro cya mbere mu Rwanda, byari no kuza kwerekana ko ikipe ya PL koko ishaka igikombe. Kandi kuba yafashe umwanya wa mbere habura imikino itagera mu 10, bivuze ko igikombe uri capable yo kugitwara. Hanyuma rero Muhire Keve yaje kuba asubiza uyu mukinyi ubwo yazaga kujya ku gitangazamakuru cya inyarwanda.com, yaje kuba asubiza ku magambo witwa Ramazani yavuze. Aza kuba avuga ati Ramazani akwiye gushaka umwanya wo kujya mu kibuga, akabona umwanya uhagije wo gukina mbere yo kujya mu itangazamakuru ngo avuge byinshi ku ikipe ya Rayon Sport. Nyuma yaho witwa Ramazani ku mukino wazaga n'ikipe ya PFC atigeze abanza mu kibuga, yaje gukina mu minota ya nyuma cyane. Hanyuma uwitwa nanone Muhire Keve ntabwo yavuze Ramazani gusa, kuko yaje kototera n'abandi bakinyi b'ikipe ya PFC. Aza kuvuga kuri attaque yabo trio y'imbere cyane ku witwa wa Watara ndetse n'abagande babiri Omedi ndetse na Kiwanuka, avuga ati attaque yabo rwose sinayihana 30% y'imikino yagize kuri uriya mukino wacu na Rayon Sport. Hanyuma rero benshi bagiye bavuga bati Muhire Keve nka captain ntabwo ukwiye kuvuga amagambo nk'aya ku kipe ya adversaire muhanganye ku gikombe. Ni ikipe ukwiye kuba wubaha umukinyi nkawe umaze imyaka irenga 10 ukina umupira w'amaguru professionnel nkawe. Benshi baramunenga cyane, abandi baza bamuvuga ati uwitwa Muhire Keve ibyo yakoze nibyo birashyushya umupira w'u Rwanda. Umupira w'u Rwanda uve mu kibuga gusa, ahubwo none umupira w'u Rwanda tutangire tu. Hanyuma rero uwitwa Ramazani nawe ntabwo kubatinzamo, yaje kuba ajya ku gitangazamakuru kizwe mu Rwanda TV10 ndetse na Radio TV10 muri rusange. Aza kubona watangaza amagambo akomeye cyane avuga ati ngewe witwa Muhire Keve gashaka kubona ko ntari umukinyi ushoboye, kuko mu ikipe ya PFC nanjye ndabanzamo. Niyo mpamvu avuga ati uyu mukinyi yaribeshye cyane, ati ngewe ndabanzamo kandi maze gutsinda ibitego bigera muri 5 ino sezo. Ikindi kandi ngiye natsinda n'igitego muri derby, kandi uwo Muhire Keve mwirirwa muvuga nta gitego haratsinda muri derby. So inambara y'amagambo ikomeje kuba nyinshi cyane. Bamwe bavuga bati wowe Ramazani ntabwo ukwiye kujya ku rwego rwa Muhire Keve. Muhire Keve akurusha umupira, ntabwo ukwiye kuba wigereranya nawe, kuba wavuga amagambo nk'ariya kuri kapiteni w'ikipe nka Rayon Sport. Abanyamakuru bati ariko umutoza Darko Novic ari mu bavuze ko uwitwa Muhire Keve ari umukinnyi wa mbere usigaye mu Rwanda kugeza kuri ubu ngubu. Uwitwa Ramazani ati
njye ntabwo ariko mbibona kuko ku mukino uheruka kuduza na Rayon Sport wabaye man of the match yabaye Jean Bosco. So ntabwo dufite abanyarwanda benshi ngo bashoboye kuba bari capable yo gukina nimero 10 nimero Muhire Kefa akina. So intambara y'amagambo yabaye menshi cyane ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye byo mu Rwanda, amagambo yabaye menshi cyane rwabuze gica. So reka mbanze mbareke mwiyumvire exclusive interview bagiye bakora kuri bitangazamakuru bigiye bitandukanye, hanyuma namwe mwicira urubanza ese mwebwe mubona ari indi uri kwigeza nkana hagati y'abahungu uko ari babiri. Hanyuma reka nkwibutse gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo utazabicikwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho, kandi na joining umuryango mugari wa Dressing Room TV. Hanyuma twebwe ibyacu nakagaruka muri siporo ni igitego nkuko benshi bakunda kubyitirira. aho kubara amazanya avuga ko ari igihombo kudatsinda Rayon Sport, ahubwo igihombo kiri kuri we. igihombo kiri kuri Ramazane gute ubwo? Kuko we nagakina ni umusimbura muri APR. ari igihombo kiri kuri Ramazane udakina. Abivuza akina byaba ari byiza. Ntago byambabaje ahubwo byaranshyije kuko sinumva ukuntu umukinnyi umuprofessionnel atangaza ngo udatsinda ikipe runaka ni igihombo. Vuga ngo umuntu mugiye guhura nawe uba wamupinze. Vuga ngo iyi kipe mugiye guhura n'abakinnyi bifite. Kandi kibabaje muri byo yagiye mu minota itarenze nimba ndacye ni 3 nimba nibeshye. So yiza kuba abanza muri titireri yarwa byumvikana. Claude byavuga byose cyangwa Kasera Sport ntacyo tuvuga ngo afite equipe yandarakina. So nabanza shake umwanya ubanzamo nyuma yaho savuga ibyo ashaka nta kibazo. Dukomeje kuri derby ari akantu nabonye kapiteni wa equipe Rayon Sport yakuvuzeho utabanzamo, yavuze ko ari igihombo kudatsinda Rayon Sport none ntibayitsinze, nabanza ashaka umwanya kubanzamo. Abo kantu bakabonyeramo nabibonye ako icyo kiganiro nakibonye. Murabyemeranya se mu byumva kimwe nawe? Banjye ntabwo mbyumva kimwe nawe. Ntabwo ari igihombo uri kuri bench ikimenyerega kuri derby ntabwo wakinye wagiye musimbura, kandi match ibanza wari wabanje muri kwingi waje mu minota rwose yanyuma. Urumva uko ushaka kuba ari mukuri? Ntabwo ari ukuri, yibeshye cyane kubera ko ni igihombo kuba tutaratsinze Rayon Sport kubera ko nitwe twari guprofitira muri la match. Ikindi kuvuga ko nge nabanzamo muri APR ibyo ntabwo ariko bimeze kubera ko nge ndakina even la match nayigaragayemo, ariko nsanzwe nyina n'ikimenyimenyi match yeruka ya Fazari narayikinye. Nabaye n'umukinnyi mwiza w'umukino par rapport ya analyse z'abantu z'abasportif n'abandi bantu ku ruhande. So navuga ko na match yeruka navuga ko na match yeruka ya saison ishize twarakinye mwaka ushize dumwe mu bakinnyi batsinze igitego muri la match muri derby. So navuga ko kuvuga ko umukinnyi ukomeye se utaratsinze igitego muri derby cyangwa se muri match tumaze gukina nta kintu cyatari wari wakora, ibyo sushingira kujya uvuga ko uri umukinnyi wa hatari. Navuga ko bira no gusuzugura abantu kandi ntago ari byiza, azabireke nakajya avuga nawe akajya ajya kuvuga ibintu ngo ajye kumishoninga amazina y'abantu kubera ko buri muntu afite uburyo atwaramo ibintu bye. Navuga ko none se ko mfite ibitego bine muri saison kugeza aka kanya, ariko nawe afite igitego ndetse na assist zira mu 10 assist 11 ntago nzizi, ariko nge mfite ibitego 5 mbishyizamo muri ino saison kandi nibaza ko turacyakina, nibaza ko nzatsinda n'ibindi. We vuga ibintu wivuge n'ikipe yawe, ariko kujya kuvuga abandi bantu ntago ari byiza. Igiti cyane ntago ari byiza, ntago ari ibintu bishimishije. Ariko rama umutoza waragira ati nimero 11 wa equipe Rayon Sport ni umukinnyi mwiza mbona muri champion y'u Rwanda. Sinzi niba iyo statement warayumvise cyangwa se aricyo wayivugaho kuko yabivuze nyuma derby. Narabyumvise wenda we niko abibona mu mboni ziwe, ariko nge ntago ariko mbibona kubera ko n'ikimenyimenyi Bosco no wabaye man of the match muri match twakinye. So yitwaye neza Bosco aba man of the match kuba ko cara bivuze ko yabibonye, ariko ku giti cyanjye nge ntago ariko mbibona pe. Giye ku giti cyanjye ari aba nimero 10 benshi hanga like Muhajiri ni umukinnyi mwiza, Ido arimo mu bakinnyi beza muri shampiyona y'u Rwanda. Yaba ari bifenda cyangwa hari ikindi kintu mupfa hanze kibuga? Oya, nta kindi kintu ngiye mpfa nawe, na bifu ntabwo tuvugana, na bintu byinshi muziho. Ngewe niba nyina muri APR ngomba kuvuga defending ikipe yanjye kandi niko bimeze. So nawe rero niba agiye kuvuga ku ikipe ye nawe agomba kugira uko abifata akayisupporting, ariko
gihe cyo nashikiye nuko mentioning amazina y'abantu mu bintu bitari byo mu bidafitiye fact ubwo jya uvuga ibintu uzi neza kandi uhagazeho.